Ye kubasuhuza mwese bakunzi bacano y'inkingi y'umuryango TV. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro cy'umuryango aho twese dufataniriza hamwe kwigira hamwe ibibazo biriho bigenda byugariza umuryango ariko tubishakira n'ibisubizo kuko twifuza kubaka umuryango utekanye. Aha ngewe ukibagezaho ni ngewe Nirere Elyse, tuba turi kumwe namwe buri gihe ariko nkuko mubizi mba mbafitiye umutumirwa wenda namwakira akabanza kabibwira. Karibu pastor, wasuhuza abadukurikiye. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana abane namwe. Nitwa Pastor Jean Paul, abanishimiye kubana namwe kuri uyu mwanya dusangira kino kiganiro byinshi bidufasha. Murakoze. Aha, arakoze cyane umutumirwa wacu. Ngira ngo mbibutse ngo impamvu iki kiganiro cyiswe inkingi y'umuryango ni ukuvuga ngo mu muryango habamwe inkingi nyinshi zitandukanye, ariyo matopiki cyangwa isanganyamatsiko tugenda tuzana tukavuga ati uyu munsi turaganira ku nkingi yitwa ukuri, uyu munsi turaganira ku nkingi yitwa communication, ibiganiro mu bashakanye, kuko izo nkingi zose ni ngombwa mu muryango. Ariko uyu munsi noneho twazanye isanganyamatsiko igira ite se iyo umuntu adakiza ibikomere, ese ibikomere bishobora kuba intandaro yo gusenya umuryango, yo kuzana umwuka mubi mu muryango. Uyu munsi turaganira ku ngaruka zo kudakira ibikomere mu gusenya umuryango, niyo sanganyamatsiko tugiye kuvugana. Reka wenda ntabatindiye nakira umutumirwa wacu uyu munsi agira icyo abitubwira. Murakoze. Igikomere cyangwa se ibikomere ni umubabaro utegwa n'ibibazo bitewe n'abandi cyangwa n'ingaruka z'ibyemezo umuntu yafasha. Uwo mubabaro rero ugahinduka igisebe, ni umubabaro w'amarangamutima. Ikintu tuma turavuga abadukurikira mu byumve neza ni ibikomere by'amarangamutima, kubera ko ibikomere mu buryo bwinshi ku mubiri w'umuntu. Hari ibikomere bigaragara ku mubiri, ku ruhu, hari n'ibikomere bitagaragara ariko byo biba mu marangamutima byigaragaza mu buzima bwa wa muntu. Rero mu gusobanura nibyo twavuze, ibikomere bijyanye n'amarangamutima ni umubabaro. Uwo mubabaro ushobora kuba waratewe nta ruhare wabigizemo, akaba n'undi mubabaro watewe n'uruhare rwawe mu byemezo wagiye ufata mu buzima bikakuzanira umubabaro. Uwo mubabaro iyo warenze uburyo wawitwaramo niwo uhinduka igikomere, bibanza kuba igisebe. Icyo gisebe nicyo kivamo igikomere ukakibana nacyo. Muravuze muti hari ibikomere umuntu aterwa n'abantu wenda bamukikije, aho uvuka, abo mukorana, abo musengana, abo mwaturanye, inkomoko yawe. Hakaba n'igikomere umuntu aterwa n'ibyemezo we bwite yagiye yifatira, wenda bikaza kumugiraho ingaruka. Navuga ngo wenda akananirwa kwibabarira no kwakira ingaruka ari kubamo zaturutse ku byemezo bidakwiriye yifatiye. Aha, uyu munsi rero turagira ngo tumenye ni gute umuntu amenya ko akomeretse mu muryango. Turacyari hano mu muryango. Ese uyu munsi umuntu uri kudukurikira muri iki kiganiro ni gute ashobora kumenya yuko afite ibikomere cyangwa ibiri kuba mu muryango we bifitanye isano n'ibikomere atakize? Murakoze. Uburyo ashobora kubimenya ni mu mavamutima ye, ni mu buryo bw'amarangamutima ye. Mu muryango birashoboka yuko, reka tubanze ku bikomere wenda byaje atafite mu ruhare. Ni kuvuga uko yavutse yasanze se na nyina bafitanye amakimbirane mu muryango, cyangwa se ari umwana yavutse mu buryo umuryango utemera, agakura abona yuko batamwakira. Kubera ko igihe navutse muri umuryango ariko mwumva nta rukundo bamwe. Icyo ni kimwe mu kimenyetso kimugaragariza igikomere afite, kuko muri we yumva ko atigeze yakirwa. Icyo ni ibikomere mu bimwe we atafite mu ruhare ariko yaje akabyisangamo. Icyo rero ni ikimenyetso cyo kutemerwa no kwakirwa, ni bimwe bimugaragariza yuko yakomeretse mu marangamutima ye. Ikindi kimugaragariza nuko nawe atagira ubwo bushake bwo gukunda, kumva yakunda abandi, kumva yakwakira ibitekerezo by'abandi. Iyo agiye gutekereza, ibyo ni bimwe bibigaragaza ibimenyetso by'imbere y'amarangamutima. Hari rero n'ibindi wenda twavuga ku byemezo umuntu agenda afata. Hari umuntu ashobora kuba yarafashe icyemezo runaka mu buzima, nk'urugero akavuga ati ndakunda n'uriya mukobwa, cyangwa se umukobwa akavuga ati ndemera uriya muhungu. Mu gihe runaka bigapfa bitamuturutse, tuvuge nk'umuhungu yapropoje umukobwa, bagakundana, byagera mu gihe runaka umukobwa akamwanga akajya hanze y'igihugu. Wa muhungu akahita atangira kumva yuko yabona abakobwa bose akabona mu yashusho.
icyo ni ikimenyetso kigaragara yuko yakomeretse kandi bigifite ingaruka mu buzima bwe. Cyangwa se umukobwa yakundana n'umuhungu, umuhungu rimwe bikagera wa muhungu akamureka mu bintu bidasobanutse, wa mukobwa agasigara abona abahungu bose ko ari babi. Ibyo ni bigaragaza mu bikomere yagize, mu we yabigizemo uruhare rwo guhitamo, ariko bikagaruka bikamubera igikomere. Aha, mwari muri kudusobanurira ku bikomere umuntu yisangamo ariko atarabyizaniye biturutse ku wundi muntu. Ariko uyu munsi wenda reka dusenga bibanda cyane ku gikomere cy'umuryango, papa, mama, abana aho ngaho. Uyu munsi hari umugore n'umugabo badukurikiye, wenda bafite ibyo batumvikanaho, wenda aravuga ati jyewe ntangazwa no kumva umugabo wanjye atajya amenya ngo ni anniversaire yanjye, ntangazwa no kumva ajya ku kazi mu gitondo akagaruka nijoro atigeze anambaza ngo umeze ute, cyangwa se aravuga ati umugore wanjye ntashobora kumenya ngo nakoze anniversaire, ntiyambaza ngo wiri ute. Wenda ibyo bintu kandi bifite aho abikomora ahantu runaka, wenda avuga ati nanjye niko nakuze, sinumva impamvu yo kubaririza buri kanya ngo umuntu ameze atameze. Ariko akaba avuga ati nyamara icyo kibazo kiradukomereye. Uyu munsi umuryango wicaye muri salo uri kutwitegereza, cyangwa waba tureba mu biro ari umugabo cyangwa ari umugore, turifuza kugira ngo agire wenda isomo aza gukura muri iki kiganiro. Ni gute igikomere cyiza kikafekta umuryango, amahoro y'umuryango, icyizere cy'umuryango, ubusabane bw'umuryango. Murakoze. Igikomere gishobora kubikora cyane. Kubera iki? Reka dufate nk'umugabo yakuze abona mu buzima bwa se na nyina nta biganiro bihaba. Se ni wa wundi yajyaga mu kazi, agataha mu kazi, agashikira mu cyumba. Umugore ni wa wundi yabanaga n'abana, swati wenda yarakoraga cyangwa ntakore, ariko uruhare runini rukaba mu mama, akitwarika abana, akabana nabo. Uriya mugabo yakuze atabona se na nyina bicara baganira, yakuze atabona se yitwarika nyina, yakuze abona ko se ni umuntu uri aho abazwa amafaranga, ariko nta kindi. Ruvuga ngo icyo kintu cyagiye kinjira mu mvamutima ze, birenga amavamutima, byinjira mu mitekerereze ye, yumva ko abagabo bose ariko bakwiye kumera. Kuko twibuke abadukurikirana mukwiye kumenya ikintu kimwe, abana b'abahungu n'abana b'abakobwa ari imyaka umwana w'umuhungu afuhira nyina, akaba ari imyaka umwana w'umukobwa afuhira papa we. Ibyo rero tukiye kumenya ko nabyo bigira ingaruka mu miterere ya kimuntu. Bavuga yuko ari esprit ebyiri bakoresha. Hariyo esprit, mu mbabarire ndabivuga mu gifaransa mbisobanura mu kinyarwanda, hari icyo bita l'esprit de deep. Ruvuga ngo ni umukobwa abona nyina agafuhira se, akumva yuko umwanya munini ahubwo nyina atakwiye kujyamo kuri papa we. Hakaba rero na esprit de Cain, umuhungu afuhira se agashaka ko umwanya munini ari kumwe nawe. Bigira imyaka. Rero iyo imyaka bitambutse, haza iyindi rero, umuhungu agashaka gusa na se, n'umukobwa agashaka gusa na nyina. Ibyo nabyo tuzagira ikiganiro cyabyo, ariko ndashaka kubivuga muri make kugira ngo tuze kumvikana neza abadukurikira, kuko ibyo byose bigira imyaka yabyo n'ibyo bigenda bikora mu mihindukirire y'amarangamutima n'imihindukirire y'imitekerereze. Uwo muhungu rero yakuze muri ubwo buryo, azagera no mu rugo rwe yumva ko se nawe yikomforta nka se, areba icyetegerezo ko ari se. Nagera mu rugo azumva ko nta mpamvu yo gukorera anniversaire umugore we no kumubaza n'itariki yavutseho. Hari abagabo ushobora kumutunguruka ukamubaza se umugore we yavutse ryari, cyangwa ukambwira akantu gato gusa, umugore we yambara kangahe, igikweto ambara nimero kangahe, hameze ntabyo nzi. Kuko utabizi iyo namuhaye amafaranga akajya gushopinga, tumva ibindi bisigaye. Ibyo rero ni ya nkomoko ya bya bikomere yakuze abona se ariko yitwara. Bivuga ngo nawe yakuze icyo gikomere agifite, nawe nicyo azatanga, kuko atigeze agikira.
n'umukobwa nuko nimba yarakuze abona nyina uko yameze nawe mu ya myaka yagezemo yo kwishushanya na nyina azafata mu mitekerereze avuga ati okay mama uko yabaye nanjye bizagira gutya. Ugasanga rero ni ibyo bikomere bigenda bigaruka mu rugo kandi bikazana amakimbirane, kuko iyo ibikomere byaje ingaruka y'ibikomere ni amakimbirane. Kandi iyo amakimbirane yaje mu rugo y'amahoro bwa bwumvikane burashira, buri wese akahita yita mugenzi we nyirabayazana. Numva rero nasobanura gutyo igitera umugabo cyangwa umugore kugira icyo kibazo cyo kwitwararika mugenzi we niyo nkomoko y'igikomere yagize atigeze akira. Wenda yabifashe nk'ubuzima busanzwe ariko byamubera mu rugo bigahinduka kuba igikomere. Urakoze cyane pastor, ariko muri wo muvuga hari ikintu narindiho ntekereza, narindiho nibaza ntese ni gute umuntu ashobora kumenya gutandukanya icyo nakwita character n'igikomere. Kuko hari igihe usanga umuntu ariko ateye, hari n'igihe usanga umuntu yarahinduwe n'igikomere yagize. Ariko uyu munsi umuntu ashobora kuba ari kudukurikira akaza kuba confused akavuga ati se buriya jewe ni ugukomereka cyangwa niyo miterere yanjye. Ese kugira ngo umuntu uyu munsi nadukurikira aze kwivamwo yitekerezeho, ni gute umuntu ashobora gutandukanya uko ateye n'imyitwarire yatewe n'igikomere yagize? Murakoze. Igikomere abadukurikira mubanza mu byumve neza, igikomere ni ubuzima umuntu yabayemo nkuko twabaje bitwo bisobanura. Ni ubuzima umuntu yabayemo byamubariyemo umubabaro, uwo mubabaro ukamuhindura, kuko duhindurwa n'ibintu bibiri mu buzima. Duhindurwa n'ibintu byiza cyangwa se n'ibintu bibi, nibyo biza bikaremamo karaktere zacu. Karaktere ni iki? Ni ubuzima tubamo twatoje cyangwa se twahuye nabwo bukaduhindura bukatugira twebwe abo turi. Twebwe abo turi niyo karaktere zacu zikomoka muki? Zikomoka mu byiza no mu bibi. Kuko umuntu uko yarezwe akiri mu nda, akiri urusoro mu nda ya mama we, nibyo bimuforma icyo azabaco mu byiza cyangwa mu bibi. Uvuga ngo no gukomereka rero ni bimwe, ni package ijya ikaza guhindura karaktere zacu cyangwa se mu buryo bwiza cyangwa se mu buryo bubi. Ariko aka kanya ashobora kuba hari umuntu uriho udukurikira avuga ati ndatsinzwe, menye wenda ko hari igikomere mfite cyangwa hari aho nshobora kuba mbangamira mugenzi wanjye kubera ko iki kintu wenda nge ntagihawe, ariko sinarinzi ko wenda ari ikibazo. Ariko akavuga ati ese nubwo kitarakira, kuko gukira ni urugendo, nubwo gukira ari icyemezo, kandi ese nubwo kitarakira ni gute jyewe nshobora kubana nacyo ntasenya umuryango wanjye cyangwa ntagitaransfeye ku muryango wanjye, ntagitaransfeye ku mudamu wanjye, ku mugabo wanjye, ku bana banjye, ku banyikuje. Murakoze. Icambere ni kubanza kumenya. Iyo umaze kumenya ko ufite ikibazo, mu Kinyarwanda cy'umugani ngo ufite ubumuga amenya uko agenda. Ni kuvuga ngo nimba ufite ubumuga ni kimwe n'ubumuga runaka mu miterere yawe. Byo biba ari ubumuga bitari mu buryo bwa fizika, ariko ari ubumuga mu buryo bw'amarangamutima. Icyo gihe rero ugerageza kumenya uko wisindagiza utagira uruhererekane. Kenshi tugira ikibazo cyo kudahangana n'amarangamutima n'ibikomere twagize. Guhangana nayo tukabanza tukitsinda twebwe. Iyo umaze kwitsinda wowe niho utabasha kubitanga ku bandi, kubitransfera ku bandi, cyangwa bitashobora kuzana imbogamizi mu muryango. Ariko igihe cyose utarahanganira nacyo ngo ubwawe ugitsinde muri wowe, uko byagenda ni nko gufata amazi, urimo uramena amazi mu kirahuri ugashaka gufundikira kandi urimo uramena amazi, ntibizakunda kuko deja y'amazi azameneka kandi wafundikiye. Rero ni byiza yuko ukwiye kumenya icyo gikomere ugahangana nacyo muri wowe ukagitsinda. Wamara kugitsinda niho uzabasha kutagitanga ku bandi. Ese pastor, ni gute umuntu agenda urwo rugendo? Muravuze ati wowe ubwawe ukitekerezaho ukimenya
kugera ubwo witsinda wowe ubwawe ukavuga uti oya ndanze iki kintu ntigishobora gukomeza kunyobora cyangwa ngo kinyicire umuryango, gitume shihura abana banjye, gitume shihura umugabo wanjye, gitume shihura umugore wanjye. Ni gute umuntu ashobora kugira izo mbaraga muri urwo rugendo rwo kwitsinda? Iyo muvuze kwitsinda muba muvuze iki? icyo dushaka kugaragaza ni iki ngiki, ni uko buri muntu wese avukana n'ikintu cyitwa jye, kandi icyo kintu cyitwa jye mu zindi ndimi bavuga lemwa, ni ikintu giterwa n'ibikomere bikavanga n'ibyo twita karagita cyangwa karagiteri, bikivanga bigahinduka undi muntu utari usanzwe uko yakaba yavuka ari muzima, ari normal. Bisobanura iki ni n'ubwo rugendo kuva umuntu akiri mu nda ya mama we nuko yakuze n'ibyo yagiye ahura nabyo muri sosiyete. Hanyuma rero kwitsinda rero ni kugaruka ugatangira azero aho waturutse, ugatanga wote se giye kugira ngo mvuke byagenze bite, navutse mu buhe buryo, nakuze mu buhe buryo, none se imiryango nakomotsemo iyo yari imeze gute, kugira ngo ugere ku cya gikomere nyacyo urimo uragaragaza mu rugo rwawe. Hanyuma wamara kukibona ukavuga ati okay, ibi rero maze kubona ko ni igikomere n'uru rugendo nagize, usubira inyuma kugira ngo ugende ufata igisubizo ku kimwe ku kindi. Ariko inama nyinshi nakubwira nuko kubwa wenyine nta mbaraga wagira wo kwigobotora icyo gikomere no kwikiza, ariko hari imbaraga z'umuremyi Imana yakuremye ushobora kwishingiza ku ijambo rye rikaguha imbaraga zo kunesha, zo kwitsinda. Nivuga ngo nk'urugero, wowe usanzwe ufite umujinya, ariko utahuye yuko inkomoko y'umujinya ni inkomoko y'imiryango. Dufite imiryango myinshi nyarwanda, ukavuga ati iwacu twebwe tugira umujinya, iyo tuwagize turakaye tumera gutya. Icyo byatewe n'igikomere. Iyo umaze kubitaro iki ni igikomere kandi kibangamira umuryango wanjye, ndashura umugore wanjye, shura abana banjye. Rero usubira muri ya mateka ugaca icyo twita guca imigozi y'uruhererekane rw'igikomere. Niko rero uza kwitsinda ukabasha kwigobotora iyo ngoyi, ariko bifashijemo n'Imana. Ni ukuvuga ngo numvishe neza, kugira ngo ukire ibikomere cyangwa wubake umuryango udashingiye ku bikomere, ni ukuvuga ngo ugomba kubanza kumenya neza uwo uriwe n'icyatumye utera uko uteye, niba numvishe neza. Ariko ndatekereza yuko urwo rugendo rushobora kuba ahari rudagira bose, rwo kubanza kwisuzuma ukisubiramo ukitekerezaho. Si impamya yuko abantu benshi wenda iyo bagiye kurambagiza cyangwa kurambagizwa abanza akavuga ati njyewe nkurikije uko meze, ese aha hantu ntihazabangamira madamu wanjye, ese aha hantu ntihazabangamira umutware wanjye, aha hantu ntihazabangamira abana bazankomokaho, ese aha hantu ntihazangonganisha n'amabukwe. Wenda ngo umuntu abanze yitekerezeho, yisubiremo mbere y'uko azana ivarisi y'ibikomere bye mu muryango. Ariko uyu munsi reka wenda tubwire abantu bamaze gufata icyo cyemezo, ariko tutanibagiwe na ba bandi batarashinga uwo muryango ariko babitekerezaho. Pastor, uyu munsi umuryango nyarwanda cyangwa umuryango nyafurika cyangwa umuryango ku isi muri rusange, bigaragara yuko ufite ibibazo bikomeye cyane, birimo kwikunda, birimo kwigarukiraho, birimo guta inshingano, birimo ubugome bw'indengakamere, aho umuntu abana n'umudamu we ubona asa nkaho ntacyo bahuriyeho, aho umuntu abana n'umutware we ubona asa nkaho ntacyo bahuriyeho, aho umuntu areba abana akababona nk'abantu acumbikiye nk'aho atari amaraso yamuturutsemo. Ibyo bintu byose turiho tureba ubu ngubu ku kibazo gikomeye cyane cyugarije isi cyitwa guhungabana k'umuryango. Ese pasi, ubu se twavuga ngo imiryango yose ifite ibibazo, ifite iki, ni uko abo bantu batakize ibikomere? Murakoze. Nabyo bifitemo uruhare rwo kudakira ibikomere, nane no kudashaka umwanya wo gusobanukirwa n'ibyo bikomere. Kuko akenshi umwana w'umuntu muri kamere ye
akunda ibyiza kuko yaremwe mu buryo bw'ibyiza. Ibyo rero kenshi ntabwo dufata umwanya munini kubera n'imyumvire twagiye dukuriramo n'uburyo uruhererekane rw'ubuzima rwagiye rubaho. Kera habagaho gutoza, umwana agatozwa mu muryango, akabwirwa ukuntu umuryango umeze, bakamuha kirazira cy'umuryango, twebwe bene runaka kirazira gutya, bene ibingibi ntabwo tubikunda, tubaho gutya. Ibyo byarakorwaga, ariko bikanakorwa mu buryo nanone bwo gukumirana, reka mbyite gukumirana, bigasa nabyo mu myaka iri imbere bikazana ingaruka. Impamvu uyu munsi umuryango urimo urahungabana kandi ukomeza guhungabana nuko abana bavuka ntago batozwa. Uko gutozwa rero niko kubura. Hanyuma ikindi cya kabiri ni uburyo nanone n'ababyeyi abo batoza nanone batitwara neza kubo batoza, bikaviramo babandi batozwa kuza kunenga imitoreze y'abatoza. Ibyo rero byose bikaza nka package imwe ijya mu bya bikomere, kuko nta kintu na kimwe wajya gusesengura, wajya gushakisha kiba mu muryango kidafite igikomere. Ibibazo byose biba mu muryango, amakimbirane yose aba mu muryango aba aturutse mu gikomere. Kuko iyo igikomere kitabaho umuntu ari parfait, umuntu ari mwiza, ariko umuntu yangirika kubera igikomere yatewe, cyamuturutseho cyangwa kitamuturutseho, n'uburyo ahangana nacyo. Akavuga ati ndafata umwanya wo guhangana n'iki gikomere. Ikibazo ni uwo mwanya nawe uhari. Abantu barakura ariko mu mitekerereze ntibafata umwanya wo gutekereza. Ntabwo bafata umwanya wo gutekereza ati ese ibi bintu birambaho bituruka hehe, ese ibi bintu uko biriho biraba muri iki gihe bituruka hehe. Ugasanga cyane cyane nko mu bihugu byacu bya Kinyafurika kenshi nta n'umwanya ubona mu bijyanye n'ubushakashatsi mu mibanire y'abantu. N'ibyo bihugu tuvuga byo hanze bikora ubwo bushakashatsi bigeraho nabyo bikahura n'inzitizi z'amategeko amwe yagiye ashigwaho mu gihe runaka yambura ububasha n'imbaraga z'umuryango. Ugasanga umuryango yari kuba icyo twita unité de base y'igihugu, ikaba umuryango ugenda uba nk'abantu, ni ukubaho, kuvuka, akabyara, ariko za nshingano zikaba ntazihari. Bwa burere, bwa butoza bukaba ntabwo. Aho niho habaho ifundo ry'ibibazo byinshi biba mu muryango, binakomoka nanone mu bya bikomere. Muragira muti hari n'imiryango cyangwa sinzi uburyo mubivuzemo bisa nkaho biriho bigenda byambura umwimerere umuryango. Ubwo ngiri kuri icyo kintu muvuze nshobora kugaruka nkavuga nese pastor, ubwo ntabwo haba hari n'ibikomere biriho bivuka mu miryango ariko bigendeye ku gihe isi igezemo, igihe isi igezemo, aho nta kirazira gihari, aho umuntu atakimenya igikwiriye kurusha ikindi, aho umuntu atakifite ubunyangamugayo, aho ariko nkibaza ngo umuryango ntuteze guhindura gusigara inyuma y'igihe isi igihe kiriho kijyamo. None pastor, ni gute abantu bashobora kubaho umuryango utekanye utabaye affecte n'ibikomere biriho bizanwa n'ibihe? Murakoze. Icyo gihe nuko twasubira ku isoko, kuko nimba amategeko ashiraho ibintu by'impinduka muri iki gihe tugezemo, nuko ibyinshi bishigwaho bigenda ni nkaho twavuga byangiza ya soko. Kuko ubu ngubu aho tugeze isi irimo iragenda iba ishingira ku muntu aho gushingira ku muryango. Ni kuvuga ngo ubwenge bwa muntu, imitekerereze ya muntu, ubuzima bwa muntu bushingiye ku muntu ku giti cye. Ariko umuremyi Imana yaremye yashingiraga ku muryango.
aho niho hari utandukaniza na niho hazana ingaruka z'ibikomere. Ni ukuvuga ngo nimba uyu munsi sosiyete turimo uyu munsi ivugurura amategeko ikavuga yuko umwana ahabwa inshingano akiri umwana uko avuka afite umudendezo wo guhitamo amahitamo ye uko ashaka uko abyumva kandi ababyeyi bakabimukurikiza, aho niyo isi turimo turagenda tuvugurura amategeko. Ariko mu gihe umuremyi yaremye iyi si yavuga ati umwana akwiye kwisumeta mu buryo umubyeyi abayeho, umubyeyi akamwerekeza akamuha icyerekezo, mwana wanjye uzakure gutya, mwana wanjye dore umurage nguhaye, dore ubuzima nanjye narazwe. Ariko uyu munsi isi igeze kubwira wa mwana uyava muri ibyo, wowe ufite ubushobozi n'imbaraga zawe bwite zo kwihitiramo no gukora ibintu uko ubyumva. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu bibiri nibigongana wa muryango urimo urasubira inyuma. None ni gute rero wa muryango wahuzwa n'ibihe? Umuryango uhuzwa n'ibihe mu gihe ibihe byemeye yuko ikintu cya mbere kiba ari umuryango. Na nibyo twavuze ngo unité de base yari kuba umuryango, ariko uyu munsi unité de base ni individuel. Turagaruka ku cya kintu twitwaje isi irimo irajya muri ya systeme ya humanisme, ni kuvuga ngo abantu ni umuntu. Abatwuva mu twihanganire iyo dukoresha urundi rurimi kwirata cyangwa kwiyemera, ariko ni mu buryo twabyizemo bisaba yuko bisubiramo muri ya mvugo kugira ngo wongere ubisobanure mu mvugo yacu y'ikinyarwanda. Rero ni muri ubwo buryo rero ibyo bikomere bituma umuryango uyu munsi ibihe turimo turabamo impinduka z'amategeko ashigwa ku isi yose agerageza gutuma wa muryango utaba mu ya shusho y'umuryango. Ariko turashimira uyu munsi leta yacu igerageza nibura gushiraho uburyo bwinshi n'ingamba nyinshi yo kubungabunga umuryango kugira ngo nibura umuryango ukomeze kugira yasura hagati y'ibihe ariko kugaragara kuko agaciro k'umuryango. Tugashimira n'itorero rigerageza gufatanya na leta nk'umufatanyabikorwa kugerageza kunganira zimwe za politike zishigwa na leta kugira ngo wa muryango ukomeze kubungabungwa mu bihe ushobora kubuhangana n'iyo mpinduka ziba ku isi yose. Aha, urakoze cyane pasitati. Wenda kugira ngo umuryango utekane ni uguhuza umuryango n'ibihe. Aha, iyo jambo ni ritoya ariko ni rinini cyane, ngira ngo ubwaryo twazarikoraho ikiganiro kandi iminota yacu bisa nkiganye ku musozo. Ariko reka aka kanya wenda tugire nka mesaje ntoya usigira abantu bari kudukurikira. Hari impfu nyinshi, biratangaje kubona umuntu abyuka mu gitondo akica umuntu bashakanye, mama w'abana be, papa w'abana be, umubyeyi akiyicira umwana, umwana agahigana na se cyangwa na nyina. Ibyo bintu ni ibintu bitumvikana. Ngewe hari igihe nicara nkibaza ngo ese bari abantu baba barakundanye, ni gute ruriya rukundo rubyuka igitondo kimwe rukavamo urwango rugeraho umuntu ajya gukuraho mugenzi we, rugeraho abantu bajya kudivorsa, rugeraho. Uyu munsi pastor, umuryango udukurikiranye wenda ufite ibyo bibazo cyangwa hari n'undi utarabigira ariko uvuga ati nyaboneka mutubwire uko twabigenza kugira ngo turinde umutekano w'umuryango wacu natwe utazinjirirwa mu munota nk'umwe n'igice, ni iki wabwira abo bantu badukurikiye? Murakoze. Icya mbere nabanza kubwira abatarabijyamo kuko kenshi dukunda kuvuga ku bibazo gusa, ariko reka tubanze tubwire abatarabijyamo. Ni byiza ko mutarabijyamo murinde cyane bitazabageraho. Uburyo bwo kubirinda ni ibi ngibi: no gufata, kwemera, kuganira ku bijyanye n'ubuzima bw'imiryango mwaje mushaka muvamo, kuko uwo mwanya iyo utahaba abantu baganire tugiyewe nakomotse kwa runaka, twari tumeze gutya, nakuze gutya, ibi bintu byabaye gutya, byagenze gutya, byahindutse gutya, n'ubundi nawe akaba open. Ijambo kuri ku muryango niyo nkingi ya mbere yo gukira ibikomere no kurinda ibikomere. Iyo abashakanye bagize ukuri, bakabwizanya ukuri ku byababayeho, barabasha kuvuga ati n'uyu yatangiye kugira akantu gato, ka kantu yarakambwiye, reka ndebe uburyo namufasha kuva muri icyo kintu kitaraba
ikibazo mu rugo. Undi ati kare kantu karatangiye, reka ndebe uburyo namufasha kubivamo bitarazana ikibazo, ariko atari inkuru. Kuko kenshi abantu batinya kuganira ku byababaye kugira ngo bitazavamo inkuru, ngo n'ubundi warambwiye ko iwanyu mumera gutya. Icyo kintu cy'inyuro mukiye kucirinda mu muryango kugira ngo mubungabunge. Rero mukiye kubungabunga n'ukuri, mukamenya amateka yabaye, mugahangana nayo, mukayasohokamo. Mwebwe rero mwagize ibyo bibazo, icyambere musubire inyuma, mwicare muganire. Nimuganira niho habamo igisubizo, hamwe no gusenga abizera, hamwe no gusenga Imana. Imana yabafasha kukira ibyo bikomeye, ariko mugahangana nabyo. Kenshi tugira ikibazo cyo kudareba ikibazo uko cyitwa, tukaba victime, kuvuga ngo yewe ibi bintu nta ngaruka, ntago nuruhare nabigizemo, ariko urumva ni ibintu binshikira. Oya, reka kwibabarira, hangana naco ugikize, hanyuma uco umugozi, hanyuma muzabana neza. Naho atari urukundo, urukundo ruraza, kuko urukundo ruravomerwa rugakura kandi ruranapfa, kandi urupfu ushobora no kuruzura kandi ukamererwa neza. Arakoze cyane umutumirwa wacu Pastor Jean Paul. Ashoje atubwira ati nimusubireyo mwongere mwicare mutekereze, muvuga ati hajya ibi byatangiye biti. Ushobora kuvuga ati twebwe ubu ngubu twari tugeze muri procedure ya divorce, ariko ndabizi ko bishoboka. Nubwo mwaba bazabasomera ejo, mushobora kubwira Satani ati tumenya aho ibintu byapfiraga, oya ntabwo tukibigiyemo, mukisubira. Icyo nsoza mbabwira nuko umuryango ni umugambi w'Imana, kandi umuryango utekanye n'imbaraga z'igihugu. Iyo umuryango uhungabanye, n'igihugu kiba gifite ikibazo gikomeye cyane. Iyo umuryango uhungabanye, umugore n'umugabo badafite amahoro, badafite umutekano, batumvikanye, n'abana babakomokaho, mwibuke ko aribo bagabo bejo, nibo bagore bejo, nibo bashumba bejo, nibo bayobozi bejo, nibo cyitegererezo cy'igihugu cyejo. Nizo mbaraga z'igihugu ziri gushibuka. Niba rero turiho turera abantu buzuye ibikomere kubera ko twebwe ubwacu tutahisemo gukira ngo twubake umuryango udashingiye ku bikomere, turiho navuga ngo turacyaza nk'inyundo izahirika igihugu mu myaka itaha, kuko aba bana bari kudukomokaho nizo mbaraga z'igihugu cyo mu myaka itaha. Niyo mpamvu dushoje tubabwira ngo haracyari ibyiringiro. Ngiye nizera ko n'abantu baba baradivorceje uyu munsi bashobora gufata icyemezo atari ko oya, dusubireyo tubisubiremo. Reka twemere dutsindwe. Reka we kuba ari wowe uba intandaro y'ikibazo mu muryango cyangwa yo gusenya igihugu. Wituma abana bawe bagenda n'icyapa kivuga ngo wabo niko bari bameze, ni wabo ntibabanye. Wituma abana bawe bahinduka inzererezi, wituma abana bawe bazakurana ipfunwe. Niwo mumaro w'iki kiganiro. Rero tuganye ku musozo, reka nshimire umutumirwa wacu w'uyu munsi Pastor. Turabashimiye cyane kuba mwitabiriye ubutumire bwacu, twizera ko n'ikindi gihe tuzabakenera tuzababona. Siko bimeze? Reka nshimire cyane abari ku buhanga bw'ibyuma, tekinike yacu, abafata amashusho, James Imana iguhe umugisha, ntirengagije n'abadukurikirana umunsi ku wundi. Mbibutse kujya mukanda subscribe kugira ngo muhore mwakira ibi biganiro, kandi nubyakira ubyohereze n'abandi. Wenda hari umuntu umwe gusa, umwe, ntituvuze benshi, nubwo twarokora umwe yaba ari ubutsinzi ku mudugudu atuyemo, ku gihugu, ku muryango we, n'abana wenda bari bagiye kubigenderamo. Reka dufatikanye nge nawe, dufatana amaboko, turebe ko twakiza nibura umuryango umwe, duhanahana ibi biganiro, muduha inama. Niba hari inararibonye ufite wumva umuryango nyarwanda ukeneye, wazaduhamagara kuri 0788 35 0413 ziba ziriho no ku kiganiro. Waduhamagara ukatubwira ati hari inararibonye mfite, hari ubuhamya mfite, se hari igitekerezo nshaka gutanga. Wakwandika muri comment ku kiganiro, turabasubiza. Niba hari ibyo udasobanukiwe wazabaza muri comment, wazanyandikira message se tukazasumira umutumirwa akagusubiza. Ahasigaye Imana y'amahoro ikomeze bane namwe. Shalom shalom.